nyamafoto yes. zari zashiriye zari zashiriye zari zimeze nkaho ari inyama bokeje mu ifuru ari ikara zari zashiriye bararwaza rwaza baganga ntacyo batakoze pe ntacyo batakoze hafatwa umwanzuro rero kugira ngo bagace bagakureho numva rero mu kugakuraho uko bwa Bosco bwagombaga kuba kuwa gatandatu kuwa gatanu haba impamvu ikomeye ituma buhagarara hasohotse umwanzuro n'itangazo saa saba z'ijoro none twe twageze kuwa gatanu bihagarika ubukwe bupfa habura amasaha make ngo mujye gusezerana mvuye muri salo cyagenze gutererwa mwagiye ku murenge murasezerana nta kibazo nta kibazo ariko twe twakagiranye hari ukuntu umuntu ikintu kiba kate yaye tena narabirebaga ati giye narabibonaga mbere ati mbere yuko tubana siko nta kintu wabonaga wowe habi nta buteka mutwe bwari burimo kurumva na decoration yari yarangiye sabara abantu bageze kuri sare mu gitondo ubuke no kuvuga ngo ubwari bwabaye bwari bwabaye abantu bageze kuri sare mu gitondo bariyo haraho ngera nkacanya nkibaza habaye none ari gihuru uhuza ibintu byo mu buzima ubuhamya bwanjye si ibintu ndi gupapi ni ibintu bigaragarira buri wese ucitse akaboko mu gihe wari utangiye gufata ubuzima ubuzima bubaye nk'ubugarutsemo ubonye fiance muteguye ubukwe uteguye ubukoze buri kimwe cyose urashigikiye uva ngo basi ngiye kugira umuryango nanahangayikira umuryango numve ko mfite umuntu ndi hafi nabyo birahagaze ku munota wa nyuma n'urundi rugamba burya rero yego impamvu itakugeza i Kigali wirira ku Ruyenzi yego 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 giti amafaranga atakubaka inzu yubakisha umubiri cyane ni ngombwa ni muri Step Town Supermarket ku Ruyenzi siho bibera se yego reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza aho kuri Kisembi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo niko bigenda uyu munsi biba ari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi ejo bikaba byiza kubera Imana nkunda kubabwira ngo niba uri mu bihe bibi niba uri mu bihe bitakoroheye ibintu bikaba bitameze neza mu buzima bwawe ufite byinshi bitsikamiye umutima wawe utaryohewe utishimiye ndakubwira ngo komera ihangane mu buzima bibaho ndashaka kubanza kubwira ahantu wakwambarira imyambaro myiza cyane hano igikondo bahita muri GC cyangwa Jiva Collections bafite imyambaro myiza kuva Burayi bafite t-shirt nziza bafite amapantaro meza bagira shades bagira utuntu twa fresh ku muntu w'umusirimu hano Kigali ukambara neza muri Jiva Collections 0788 983 82 aho ni igikondo muri Jiva Collection kuganiriza uyu mugabo yitwa Bosco hari abasanzwe bamuzi hari n'abamubonye bwa mbere asanzwe ari umuvugabutumwa akaba ari umunyarwanda ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro cye ko byamugendekeye inkuru ye muri rusange ndamusaba ko tubanza isengesho nk'umukristu ibindi bize nyuma murakoze cyane mwami wacu turagushimye dushimye kugira neza kwawe uri kwizerwa rero uyu mwaka tugiye kuganira ubane natwe tuyoborwe nawe mu izina rya Yesu tuvuge iby'umumaro tuvuge ibyubaka kandi urukundo rwawe rutugote ubane natwe muri uno mwanya imbaraga zose za kutuvangira uzitugize kure ahubwo umwuka wera wawe tuganzeho kandi abane natwe kuva dutangiye kuyadusoje mu izina rya Yesu Kristo amen arakoze cyane Bosco mbere yuko mwakira ku bantu bakeneye amafoto ama video live streaming mu bukwe muri events zitandukanye mwavugisha Simbi Pictures kuri 0782 835 13 rimwe mu buryo bworoshye cyane turagufasha
Bosco Ikaze ku Isimbi TV. Murakoze cyane. Umeze neza? Ndashimira Imana. Urashimira Imana? Yego. Nibura nyuma y'igihe cy'intambara urashimira Imana? Eh, mu ntambara zo rezo tugomba gushima. Kira gihe umuntu ashaka kubikubwira ntago dije mu kiganiro cyangwa abantu bamenye ibyo ari byo. Kira gihe ugikomerewe ugikomeretse cyane. Umuntu ashaka kubikubwira ukabyumva cyangwa hari ukundi byari bimeze. Igikomere karirasharira. Ariko ukugenda ukira cyangwa ugenda womorwa ufashwa komorwa ugenda ubona ko mu byunyuramo byose harimo ubushake bw'Imana. Yego. Yankunda kubwira abantu ngo mu gihe uri gusenga ubwira Imana ngo mana ndemere ishimwe. Ishimwe iteka rishibuka umubabaro. Yego. Ya, rero mu gihe ubushimira kubibi wabo wanyuzemo cyangwa kubyiza wabonye. Rishibutse mu tahuye nibibazo nti wabone ishimwe. Yego. Bosco ibwira abantu mu buryo burambuye. Mazina ni Tuyishime Mugisha Jean Bosco. Sengera muri Zion Temple. Ndi umuvugabutumwa waho. Imanya ndi umugabo mu mategeko. Ati umwanya ndi umugabo mu mategeko ahita aseka. Bosco abantu bo muri Zion Temple basanzwe bamuzi no mu buzima busanzwe mu ivugabutumwa hari abamuzi, hari abagiye basengana nawe, hari abakuranye nawe, hari abiganye nawe. Ariko tugiye gukora ikiganiro mu bundi buryo ariko nanone bushamikiye ku byo Bosco akora abamo by'ivugabutumwa. By'umwihariko akantu asoreje ati ndi umugabo mu mategeko. Ni umugabo mu mategeko gusa, umugore ntawe, ni mwirangamimerere gusa, kandi byabaye mu gihe gito gishize. Nk'uko mubibona Bosco, ukuboko kw'iburyo kwagize ikibazo kuracika. Yego. Gucika ari mu kazi, iyi ni insimburangingo, ntabwo ari ukuboko, nayo irahenze. Kuboneka kwayo ni nyagasani, ntabwo byari byoroshye. Ni ibitangaza by'Imana byakozwe n'abantu. Yamana ikorera mu bantu niba babashije kumugurira insimburangingo. Yanakomeretse amaguru, yakomeretse henshi ku mubiri, byumvikane ko no mu mitekerereze yagize ikibazo, kuko ibyamubayeho byari impanuka y'amashanyarazi ari mu kazi. Ariko uyu munsi nibura hari icyo ashimira Imana. Nyuma yuko agize iyo mpanuka, yahuye n'ibibazo byinshi. Yashinze urugo mu mategeko, ariko habura amasaha make ngo bajye mu rusengero muri Zion Temple gusezerana. Hazamo ikibazo gikomeye cyane cyaturutse ku mugeni, nshingiye ku byo yambwiye, ku makosa yakozwe n'umugeni cyangwa se ku byamubayeho, bituma urugo rutabaho. Uyu munsi rero Bosco agiye kudusangiza inkuru ye kugira ngo bigire isomo bitanga. Hehe, kurira hehe, uza kwinjira mu kazi ari nako wakoreyemo impanuka. Reka duhere inyuma abantu bataza gutekereza ko ari umuntu uraho ngaho gusa ikigari udafite ikintu ukora cyangwa utari ufite icyo akora. Navukiye mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Bumbogo. Rero mu mikurire yanjye naje kugirwa umugisha niga ibintu bijyanye n'iby'ubwubatsi. Nibyo nizemo. Mu gusohoka rero ni nabyo nakoraga, ni naho nakoreye agisida. Wigiye hehe kugira ngo abantu abo mwiganye banakwibuka? Ok, nabyigiye Kayenzi ku maboko ni vocation training center. Yego. Kayenzi muri Gitarama. Yego. Ya niho nabyigiye, nabisoje, binasoje bibiri na cumi na kabiri. Yego. Nibwo nasoje. Rero njya hanze. Wahise winjira mu kazi? Ya, gisohoka kabisa. Nahise nagiye muri stage, nkora na company imwe. Nyuma rero nkomeza akazi, ariko nibanda cyane ku bintu bijyanye n'amafinisaje byo gukora amadesign, gusiga amarangi, gukora ibintu by'ibikoni, gusasa ibintu by'amakaro. Nibanda cyane ku bintu by'amafinisaje. Mu kunoza inzu? Yego, nibyo nari maje kubaho kugiramo experience. Rero najya no gukora agisida, niho nakoreye agisida mu kazi nakoraga. Yego. Habanje impanuka, habanje kubura urugo? Habanje impanuka. Habanje impanuka. Reka twumve uko byagenze.
wari mu kazi bisanzwe hehe hanyuma ni ku itariki 22 z'ukwezi kwa 10 2021 n'ejo bundi andi mu kazi hano mu Kiyovu ku nzu ya Fawe yego ni inzu nshyashya bari baguze turi kuyivugurura yego so rero ni etage hari umuri ruca hejuru ugira imbaraga nyinshi cyane ni bamwe bawitaye ngo nimba MT abandi bakayitaho ngo hot attention ni bira bipironi binini by'ibyuma yego bifite ibitsinga birebere bica hejuru biba bidafunitse yego so rero nagiye hejuru y'inzu ngiye kureba ibyo turi bukore yego maybe nimba imvura yari itutsenduga kuro ko ngo ari distance ugeramo nabimenye ubu ari distance ngo ugeramo amareya akagukurura amareya y'umuriro donc ni ya piro izi amapirone amwe y'ibyuma inzu yari hafa aho ngaho ibipironi biri kibiri hanga mu gipangu neza biri mu gipangu biri ku nzu neza insinga zica hejuru y'inzu neza nta distance nini irimo so njyayo rero ngiye kureba uko bimeze nashidutse muriro wandaye wowe wiyibuka ugwa hasi gusa amahirwe nagize ntago wanteruye ngo ngwe hasi ngo mpanure kuri etage ubu nava ko cyage naturutse mfebyiri yego ko ntago wampanuye ntago wankubise ngo manuke ngwe kuri etage ngo mbe kuri etage ngwe hasi waranteruye ndongera urane umukunde kwa ndongera ngo kuri yamabati ubwo kuri yamabati ba rero baba baza kunkoraye bahise babimenye ufite ale urumva ibyanze hako y'umuriro gukubisa abasirikwe umva abandi bari bari hasi bumvisha ibintu bituragurika so baza kureba rero ikibaye hari undi wari uhagaze hakurya ku indi etage arabibona niwe wavugije indura ati umuntu arapfuye umuntu arapfuye so baza kunkura rero banjyana mu bitaro yego sinigeze njya muri koma sabe buribwe bwose bubaho ndaguze warabwumvaga bwose kuva ntangiye kugeza nubu ngubu ntago burashira ya nubu ntago burashira ari aho bigera nkaribwa byarabigira bikangira ingaruka ku mitsi harwara umutwe ukabije cyane yego ariko ngera mu bitaro se hashka ndabyibuka nta muntu arufite icyizere ko nakabaye ndiho ko nimba urumva umuriro usanzwe uragufata ukakunyonyoza ugashira ka kandi ko uyu muriro wo mu nzu gasi bisanzwe kuko ndabyibuka mu nyamategeko wa rege muri RIB yasobanuyemo avuga ngo ntibibaho ubundi ko uwo muriro wagukubita ukaba uyu muriro ugukubita ni ibintu bibiri iyo udaturitse urashiriye ko intoki zari zimeze wenda wabonye amafoto zari zashiriye zari zimeze nk'aho ari inyama bokeje mu ifuru ari ikara zari zashiriye bararwaza abaganga ntacyo batakoze pe ntacyo batakoze ndashimira ibitaro bya Sashka abaganga ari abaganga rwose banyitayeho yego mani ba umugisha ntacyo batakoze baragerageje mu buryo bushoboka baragoragoza akaboko barebe ko kagaruka ariko basanga imitsi yarahiye amaraso ntatembera ngo agere mu kiganza yego hafatwa umwanzuro rero kugira ngo bagace bagakureho numva rero mu kugakuraho ngo nk'umujene wari i Kigali uhiga ubuzima watangiye gufatisha waribanaga yego bati tugiye guca akaboko wumvaga muri we bimeze bite kubyakira ntago biba ikintu kibe kaboko kubijyanye na kaboko sinzi ari kintu imana sinzi ukuntu ikora yabanje gutegura umutima wanjye ndabyibuka ajya kunca kaboko wenda no muri Sashka twari turi kumwe baza kubivugaho nakoreshaga igitaramo mu cyumba twari turwariyemo nkasengesha abantu tukaririmba tugataramira imana yego ndabyibuka ari bajya kunca ka kubanzamuye mu gitondo cya kare hari indirimbo nagiye ndirimba ngo iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwamenya uko biri n'abaganga izi mbaraga uzivana yego nanjye sinzi izo mbaraga aho numvaga zirimo zirava Satani aza kunganiriza rimwe anyereka uburyo cy'ubuzima burangiye noneho akaboko k'iburyo akaboko nako nakoreshaga kandi akazi kanjye ari akazi k'amaboko cya kabiri nta wundi muntu ngiye gusanga
nabaga muri ghetto njenyine nubundi nimva mu bitaro ndajya muri ghetto kandi koko niko byagiye ari rwibaza batise kuko atasubiye muri famiye ari ukuntu nyine famiye ibihari ariko nyine bya famiye ni famiye buri wese arije nawe afite umusaraba wiwe kandi wamaze kuba umugabereka bya famiye nta kubyinjiramo n'ayandi mateka yego n'ayandi mateka ari ku ruhande yihariye kandi ashaririye yego rumva yo niyo mpamvu kuko ndabyibuka ngiye natangiye kwihigira mfite imyaka 9 imyaka 9 uhiga ubuzima imyaka 9 kuko muri iyo myaka 9 n'ubundi n'ayandi mateka nisanze mu mubano mu muhanda kubera ubuzima nyuma nza kugirwa umugisha nyine nkurubamo ndangije babarangije kunca akaboko rero nibwo nagarutse njya mu bitaro barandwaza ndakira nanaheraho nshimira itorero niryo ryambaye hafi n'umuryango Zion Temple n'umuryango mfite yego Zion ni n'umuryango wanjye bese abakristo ni n'umuryango wanjye yego kuko ubuzima bwanjye bwose bwinshi navuga ko ariho bwubakiwe yego ko niho niho mfite ababyeyi niho mfite abavandimwe niho mfite inshuti niho mfite aba anti niho mfite aba anko niho mbese everything niho mfite byose ku buzima bwanjye rero bambaye hafi cyane muri icyo gihe cy'urwayi nibo bandwaje nibo bangemuriye nibo babishyuye ibitaro nibo buri kintu cyose buri kimwe cyose nari n'indiyenda ministeri na mbamo ya grace room kwa Julienne nabo bagenda bahuza bamba hafi mu buryo bushoboka umva mu gukira ndataha ntabwo uba wagakize neza ntibagusezera warakize neza nunari nkirwaye ukiri mu bipfuko uki ntabwo njya kwipfukisha ndabyibuka nasibaganimwe nkajya kwa muganga umunsi umwe ukuriyeho kagenda nkajya kwa muganga kuko amaguru yose yarapfutse sinagendaga sinahagararaga nta na kimwe nakoraga Kamera Bosco muri ubwo buzima bwose bwo kuba nta kintu na kimwe ukora wibana mu nzu kandi uko ubizirabona muri iki gihe si ukuvuga ngo inshuti zari zantaye ntacyo nshinze inshuti zanjye aho kubona umuntu wapfa wasta ibintu byiwe by'akazi k'iyo ngaza kubeho iteka keretse nta kandi kazi agira cyangwa adakenera kurya atabaho byari bigoye byansabaga ko ngomba kwimenya ifata kuri iyo shusho ndapfutse amaguru mu bitaro igitanda cyari byose cyari chambre cyari douche cyari toilette cyari salamande mbese ni ukuryama gusa ndabyo nahagurutse iyo navuga ngo ngiye no kwatiza ni mwiga ni mu kagare ko amaguru yose yari yangiritse yego ngo bafate ubwo buzima bujyane muri ghetto ujye muri ghetto wenyine nanone kubayo wenyine udakora se ni ibyo biryo byaboneka kubitunganya ni ikibazo mbese ni ubuzima bushaririye ibijyanye n'ubuzima bwawe se ko habaye impanuka uri mu kazi rege nk'ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'amashanyarazi nta merekeza nta bya bindi baho umuntu wagizweho ingaruka n'impanuka kandi yaturutse kuri banyiri ibintu sabe kugeza uyu mwanya ndimo ndashaka ubuvugizi byagenze gute icyo gihe ribu ngira ngo atangiye process bakurikiranye ikibazo gukurikirana ikibazo yewe njya no muri noza nabona rege ifata inkoresha cyo bitimenyekanisha mpanuka ribikora intozi ikora iperereza ikora umwanzuro ihoreza irwohereza ubushinjacyaha noneho rege yo itwohereza muri inshuwarensi yayo muri inshuwarensi ya rege muri prime mfite mwavoka tujyamo mu bwumvikane
bwumvikane na rega kugira ngo tujye mu manza tanzu tubwumvikane ubwumvikane tubujyamo ubwumvikane tubugiyemo tugira amafaranga twemeranye ngiye mbibwiye mwavuka mwavuka ngo ni make cyane ubwo rero wakwemereye ngahe nyuma y'impanuka ni make ni nko kugura ikiza make cyane aho ngo barama miliyoni 3 Nezo miliyoni 3 bitewe n'ama pourcentage miliyoni 3 ushingiye ku mafaranga wahembwaga ku myaka wari ufite n'igihe wari umaze warasigaje gukora ku isi n'urugingo mfite wanatakaje urugingo mwaba kama ngo ni make ambwiye ngo ni make baraguhaye se ni buretse ambwiye ngo ni make nyenga mwana sinkunda imanza buzima ndimo zomesha tuzubonye sinabura icyo nzemaze bazimaye bikamba mu mutwe bikarangye ngo hoya ndanze so tujye inama mu gihe ndi gutekereza kujya kuyafata nageze kuri preme ba mameza transaction ati sinya transaction tugwereza amafaranga dore sheke ngiye najya kuyafata nyine mwavuka kanya kawe kitugomba kubona amafaranga menshi noneho nyuma sinzi inama bagiranye n'umwavoka n'umuyobozi mukuru wa insurance bagaruka mwa ngo bakeneye noneho ngo umwanzuro w'urubanza ngo y'amafaranga nayo ntibakiyampaye tugiye ku rukiko dusanga dosiye barayishyinguye reka da ubwo nanjye sinzi ibirimo uko byagenze bayishyinguye mutaburanye se habe nta n'uwampamagaye nta n'uwabaje nta twajyayo ngo irashyingwe ninde wayikoze se niba mukwereke kamwamwasha bikarangira ibyo bibaho kubera iki mwashyinguye dosi habaye iki mwakoze ireperereza mwabaje uko byagenze so rero kuva icyo gihe nta kindi cyakurikiyeho nta n'ikindi namenye prime ikwima amafaranga rega iraceceka ribu nayo ribu yarangije iperereza ribu yarangije ibyaha iyo ntacyo uyisaba ahubwo ubushinjacyaha n'urukiko bushingura dosi n'urukiko menya dosi itaragezemo yagarukiye mu bushinjacyaha ubushinjacyaha niwo bwayishinguye ntibakubwira se impamvu yashinguye nta n'imwe nzi uwo wabajije wabarije nagiyeyo kenshi urumva biriya bintu bisaba ubushobozi kuba nta mafaranga mfite rimwe nkabura nuko ngerayo uranarwaye kwanze ndanarwaye numva n'umwavoka akawimfashijemo akanwa ko nta kindi kintu yakora ntacyo yakora harimo amayobera menshi niyo mpamvu ushaka gutuza ubundi nkongera nkabyubura oya ntabwo harimo ikibazo aho ngaho harimo ikibazo ko byagenda kose rege ubundi nta muntu ukora impanuka gutyo no mu muhanda ye ngo birangire gutyo none icyongeyeho ntabwo bibaho icyongeyeho uwo muriro nakurikiranye amategeko yabyo n'umunyamategeko warega yarabisobanuye muri dosiye ntibyemewe ko uwo muriro uturana n'inzu none ipironi yo ishinze ku nzu si mu gipangu inzu n'ipironi birafatanye n'ubu niko bikimeze ntabwo mperukayo ariko niyo baba barabyimuye icyo gihe byari bihari amafoto arahari icyakabiri insinga ziri hafi cyane y'igisenge wenda kuva aho ngaho ujya ku gisenge kuva ku gisenge ugera ntiwakorayo ziri hejuru ntiwakozeho ikiganza ariko ni hafi noneho bamwe bakambaza ngo wajyaga utahareba ntabyo nari nsobanukiye njye n'izi by'ubwubatsi si n'izi by'amashanyarazi kandi cya kabiri inzu twari turi gukora si twari kuburu nta kundi twari kuhakora tutagiye none se hari warning hari icyapa cyari gihari habe na kimwe kivuga ngo ibi ni ibi tujya no kuhakora nta duhaye warning ngo hari ahantu ntimuhagere none se iyo baduha warning iyo nzu ntiyari gukorwa yari gukorwa ite se n'undi wayikora wese ko agomba kujyaho nawe nakomerekeye ubwo urumva harimo ikibazo ibyo birarangira bakubwira ko dosiye yashyinguwe urumva mba mbyihoreye ndanokereka mwanze nshakisha ubuzima ndebe uko niyubaka mwanze nanatuze mu mutwe tena ubona ishaka inzira zabyo rero mu gutuza urumva ubuzima ni hatari gukomeza kubaho nta kandi kazi ukora nta kindi ukora nta n'ahandi ubaza numva ni ugutegereza imana
insimbura ngingo yabonetse ite kugira ngo kuko kubaho nta yego nyuma mbere ari amafoto nabonye nta insimbura ngingo bagiraga byari bigoye cyane nyuma nibonye vuba nta basa mu mwaka ari washira ntawo nyuma naje ku naje kwerekereza muri Muhanga navuye muri Kigali ngi Muhanga nkorirayo n'umushumba waho wa Zion Temple ya Muhanga noneho aramfata njyana mu rugo twibanira nk'umwana so rero hari abantu baje mu rugo iwe baje kudusura ni umugabo aruturutse Canada nawo muri Zion Temple arambona yemera kuzanyishyura insimburangingo yego rero arabikora aza kubisohoza insimburangingo ndayibona hari n'umuhanti bafatikanyije winawa hano mu Kigali hari rubirize insimburangingo rero ndayibona nuko nayibonye n'abantu bayinguriye bo ku rusengero yego n'abanyetorero bayinguriye bishize hamwe nyine n'uwo mupapa mani ba umugisha barayingurira yego nubwo buryo nayibonyemo yego nubwo buryo nayibonyemo numva nta mwaka ushize nyibonye yego aha umaze kubona insimbura ngingo se kubaho akazi kurya ikigali ntago biba byoroshye ubuzima bwabaye ubuhe urumva nabaga kuri uwo mubyeyi kuri uwo mupasteri niho nabaga noneho nyuma nza kwinjira mu bintu bya media ninjira mu bintu bya media mbyinjiramo ninjira no mu bintu by'amafilime naho ngaho wenda rimwe nagendaga nkahura n'abantu nkamenyana n'abantu ubuzima bukagenda bwicuma yego ya waje kugira gahunda yo gutegura ubukwe gute ryari kubera yuko nk'uko bivuze nta muntu wagiraga wabana nawe cyangwa wakuba hafi kandi ufitemo fiance ntago nigeze mwumva muri iyo sirikwi byagenze gute yes fiance yaje kuboneka yarahari turaganira anda namushimira ko yanyemeye uko narindi ari giye tujya ari giye ibazo biza sabe nyankunda kugana ari giye ibazo biza tukita ku makosa yego ariko hari ibyiza umuntu aba yarakoze mu buzima bwawe kandi nanone nta udakose nanye mfite côté faible yanjye ubu Imana ihishuye ikaduhishurira twese buri muntu wariwe ntitwava ntitwakongera gusuhuzanya ahubwo burya n'umuntu yamwanga abantu tuzi guhisha turabahanga mu guhisha ingeso ahubwo dutera amabuyi wagaragaye ariko njya nsoma kiriya cyanditswe ngo ubwo bazaniraga umugore wa Samba nyamuzaniye Yesu amategeko yamwemera ko aterwa amabuye ariko aya tutarakora icyaha namutera ibuye ngo Bibiliya ngo yarunamye mu kunama muri komantezi ngo kuriya kunama ngo yandika hasi yarimo arandika ibyaha bya Bosco yamenye nandika ibyaha bya Sabe Bosco yasomye iki yarimo yandika ibya buri muntu bya buri muntu aho ngaho yarunguruka ate ni kuriya akahita agenda urusoronga agendesha umugongo yaje kubura umutwe asanga nta n'umwe arasigarana wa mugore ati wa bandi bakuregega bari hese ati ntaba tigenda rwababariwe ariko ntukongere gukora icyakunda urumva nta udafite ikosa ahubwo keretse wafatiwe mu cyaha rero mu gihe cyose yambaye hafi anyemera mu kutagira urugingo kwanjye anyemera no mu buzima urumva si ikintu cyoroshye si ikintu navuga ko cyoroshye yego so mu kunyemera rero nibwo twapanze mariage ndavuga nti kuko ndavuga nta ko se nkeneye umuntu kabiri nkeneye famiye yanjye nkeneye amaraso nkomokamo nkeneye kumva ibyishimo by'amaraso yanjye undi fashe decision Imana ntiyaza reba uko ibigenza yego ndabitegura sababu abantu ndabashimira ari abantu njya mbwira abantu ngo
ukajya ku muntu ngabantu nibabi ngabantu ngo barahindutse ngabantu ngo sinkibizera ngabantu ngo nta kintu navugana nabo ajya mutangarize ko nta gisubizo na kimwe abona kidaturutse mu muntu yego ibyifuzo byose ufite imana izanyiza mu bantu ahubwo niyo mpamvu imana ituma ngo kubwanya uruhande bigushobokeye ubane n'abantu bose amahoro kuko mu gisubizo cyawe cyose cyari cyo cyose ukeneye abantu ukeneye abantu byanze bikunze kandi gisekeje ukuntu imana ayikora wa muntu udaha agaciro hari igihe bari winyuramo cyangwa utatekereza cyane rero neguye mariage abantu barahagurutse barahagurutse bankorera ubukwe barahaguruka buri kimwe cyose abari bo bagikora buri kimwe cyose babari bo bagikora sabe byageze ku munsi wa mariage nta muntu ufite ideni ntawe w'imyenda kwa kwingura yamuha yishyuwe yose buri kintu cyose buri kimwe cyose narakoye naragize ne byose bisaba narabikoze abakameramani bishyuye mwa aba bese narayo streaming bari bishyuye eh bari bana na link yari yasohotse ko bizari live bwari kuba live ninzi kodesheje buri kintu cyose nyirimo nibikoresho byose birimo byuzuye rero ndonge nashimira itorero bwiye n'itorero aho ndi kunyarose nimo ndabibasaba kaye n'amatorero yose yego kuko azakumira byinshi yego mwagiye ku murenge ryari musezerana imbere y'amategeko 29 z'ukwa kabiri 29 z'ukwa kabiri uyu mwaka ejo bundi mariage yari kuri 33 z'ukwa gatatu yego rero mariage yahagaze yego nibyo yarahagaze yahagaze ku itariki 29 n'ubundi z'ukwa gatatu mu ijoro ryo kwa gatanu mariage ibyuka ikaba ni ukuvuga ngo Yewe umuntu ambwira inkuru yawe ntago nabyumvaga. Yarambwiye ati ubukwe bwa Bosco bwagombaga kuba kuwa gatandatu. Yego. Kuwa gatanu haba impamvu ikomeye ituma buhagarara. Hasohotse umwanzuro n'itangazo saa saba z'ijoro. None twe twageze kuwa gatanu. Bihagarika ubukwe. Bupfa habura amasaha make ngo mujye gusezerana. Mvuye muri salo. Byagenze guterera. Mwagiye ku murenge murasezerana nta kibazo. Nta kibazo. Ariko twe twakagiranye. Hari ukuntu umuntu ikintu kiba kwate yaye tena narabirebaga ati giye narabibonaga mbere ati mbere yuko tubana siko nta kintu wabonaga wowe habi niyo mpamvu uyu mwanya ntagira uwo ntera amabuye ntagira uwo mvuga nabi ibyabaye byarabaye kandi bibaho nanjye byambaho yego twagiye kwa rero itorero zari ntago yagusezeranye itagutajyanye kupimisha abageni irabanze kabapimisha irabajya abanze kabapimisha iyo ubwaya pana bya bindi abantu bakora inzira maguya za ni nabo bifatira ibisubizo apana umugeni muri injira na mukabitorera hamwe abashumba yangoye nabandi wenda baba Kristo wa munyanga abashumba no bakwijyane kwa gatanu nibwo mwipimisha kwa gatanu rero nibwo batujyanye mu ijoro tujyaye tujya hambere dusanga umwe muri twa afite ikibazo afite uburwayi bukomeye urumva uburwayi bwagiye guhagarika ubukwe burakomeye bimwe na bimwe byagiye hanze ma social media biravugwa biramenyekana naririnze nyine kugira ikintu mvuga ariko burya nibiba na byiza ko wenda kuri na nyiri bwite yakwivugira kuko ufite urumbarimo abari batwerereye bagombaga kumenya uko byagiye batangiye bati n'amanyanga baradukeneye guteka mutwe ako nta guteka mutwe bwari burimo kurumva na decoration yari yarangiye sabara abantu bageze kuri sare mu gitondo ubukwe ni ukuvuga ngo ubwari bwabaye abantu bageze kuri sare mu gitondo bariyo ahubwo no bakava kuri se bagera kuri se akaba ntabari bagahindukira ati ari heza bakaza mu rugo iwanjye nabo makuba hari ameze nk'ikiriyo buri wese yahageraga ati amarira twari tuzi ko Imana iguhojeje amari gushumbushe ibi ni iki buri wese bamwe bagera bibaza kuri iyi Imana barayitotombera bamwe ari isa ntibarabyumva ni iki haba ni iki kiriho kubera iki rero itorero rirajya kudupimisha
risanganimo ikibazo gikomeye gituma ubukwe buhagarara bahagarika ubukwe ubukwe bupfa kuwa gatanu nyine mu ijoro mugomba gusezerana kuwa gatandatu yego ubona ushobora guhita bibaza ati se uburwayi bugatuma mutandukana ubukwe bupfa umuntu akwihanganiye waracitse ukuboko barabisobanuye kuki wowe utamwihanganiye umushumba yarabisobanuye abantu ashaka kubyibaza umushumba yarabisobanuye ku rubuga aravuga ngo ntago itoro rijya rishyingira umu abantu umwe arwaye undi atarwaye ntago ribikora keretse bombi barwaye kandi njye mu mico yanjye ntago nakwishyingira keretse iyo nza gufata deso abantu ngwino tugende ariko njyewe mu mese mu mahame yanjye muri doctrine yanjye atari n'idini wenda wangu kwako ni ngo yukugendera ku idini no ntago nshobora kubana n'umuntu tutahawe umugisha n'imana ntago ngiye byanshobokera so rero kubw'itegeko ry'itorero ntaha n'ahandi nari ntisenye gusezanira yose abe ubukwe bwa tukajyana kandi ntabwo byari gushoboka itorero ryabyanze kandi none wibuke itorero ni ryo babyeyi banjye nta wundi muryango nibo babyeyi nibo bakoze byose none se ntabwo yigeze abikubwira mbere nk'uko yakurebaga akavuga ati umugabo wanjye nta kuboko agira ariko ndamwemeye mwebwe ntabwo mwigeze mugira igihe cyo kuganira wenda umuntu abwiye mugenzi we ati mfite ikibazo cy'umutima cyangwa se ngira ikibazo iki n'iki ndwaye ibi bimeze gutya nitunabana itegeye ubizi ntacyo kuko nawe ubwe avuga ko byamutunguye nawe ubwe arahagera akaba ko byamutunguye ari abanyamakuru bamubajije avuga ko yari abizi yakoze ikiganiro ntabwo ari ikiganiro dore ngo ni ukubibazwa n'umunyitangazamakuru ariko babimukoze batabizi wenda ari bunabone n'ikintu kiganiro amabara yanyishyizeho mu ikoka kandi wakijyanye ko singe pe ko nta jwi ryanjye ririmo kandi ama invitation yari ari hanze nimero byanze bikunze ntizabura icya kabiri n'igihe tubabazwa n'ubusa ibintu biri hanze byasohotse byanabaye ubukwe bwahagaze ntiburi bube nyuma ngo tube turetse ngo wenda ngo turindire buraza kuba itangaza abashumba amaje kurisohora riri hanze urubuga rwanjye abanyamakuru mwese mwari muriho nk'uko mba mwitangaza amakuru iryo jwi se ry'umushumba bari kuribura ryanyuze ku mushumba itangazo se abandi banditse ryari kubura ntibyari gushoboka byanze bikunze hagombaga kumenyekana ngo habaye iki nyirabayazana ninde barabimenye biramenyekana bisanga nyine nyine hakozwemo nyiri butanwa nakeba ngakinumira bivuke twa simutera amabuye ariko nyine ingaruka kugira ngo ubukwe buhagarare sinigize umwere munyumve neza ntabwo nanjye ndi umwe sindi perfect oya ariko nyine intandaro kugira ngo ubukwe buhagarare singe wabishatse byaturutse ku mugeni yego ikindi gikomere kiremereye cyane kiba kikugezeho kinarenze ahubwo ibyo nahuye nabyo utangira urundi rugamba byagenze gute n'ubu ngubu navuga ko kibirimo kuko ni ibintu bimaze ukwezi kumwe ubundi na n'uyu mwanya ntabwo ndamenya ngo habaye iki sabe ikintu njya nibuka umunsi kuri uwo wa gatandatu nari meze nk'urwaye turoma aha ariko niyo ko njye naho numvaga ndimo nditegura mariage isaha y'isaha tatu iragera ndeba ko igeze nibuka ko nari mfite mariage najya guhaguruka ngo ngende ntuye mu Bugesera najya guhaguruka ngo ngende nkahita nibuka ko batanze itangazo ngo nta mariage ihari habaye iki harya ugira turoma nkashakisha icyabaye nkakibura rero n'ubu mbeshya abantu ngo ndakomeye ahubwo ndakomezwa kuko mu gihe kiri ngombwa hari aho ngera nkacanya nkibaza habaye iki none ari igihe uhuzahuza ibintu byo mu buzima
ubuhamya bwanjye si ibintu ndi gupapi ni ibintu bigaragarira buri wese ucitse akaboko mu gihe wari utangiye gufata ubuzima ubuzima bubaye nk'ubugarutsemo ubonye fiance muteguye ubukwe uteguye ubukoze buri kimwe cyose urashigikiye uvanwa basi ngiye kugira umuryango nanahangayikira umuryango numve ko mfite umuntu ndi hafi nabyo birahagaze ku munota wanyu nurundi rugamba ihangane Bosco ihangane kabisa isi ni intambara umuntu ayitsinda ngo iyo agiye harawugera nyine ukibaza ugashaka igisubizo nawe ukakibura kora haraho nageze telefone nyivanaho burundu ndabizi baramwaramamagaye kenshi telefone yanjye nayo narayikuyeho kuko ntacyo gusubiza nari mfite kuko ni urugamba udafite icyo usobanura mwari mwaramaze gukwa mwaramaze gukora twaravuye no mu murenge mbese nta cyari na kimwe gisigaye umukobwa mwakomeje nyuma mwaravuganye wenda mukomeza no kuvugana kugira ngo kuko nawe uko yagenda kose yarakomeretse badukwiye kumwumva arababaye niyo mpamvu ntari kumutera amabuye kuko nawe afite igikomere ahubwo ku ruhande rwanjye nk'umukristo dutegetswe kubabarira dutegetswe kugira ubumuntu ahubwo ababaye kurushaho kuko ubukwe burapfuye hari n'ikibazo urumva umuntu wamerewe ate birumvikana so rero twari si cyane si kominikasiyo ihambaye si cyane ariko turavugana muravugana kuko rega kugeza isaha ntabwo turarangizanya mu mategeko mbese leta izi ko ari umugore n'umugabo kuko ntagira atangira kubimenyeshwa ko hari icyabaye gukora divorce utarashinga urugo utarajya mu rugo n'umugore abandi bakora divorce bakabatera amabuye kubera ko nibura abana banjye nk'abagore wowe uzitwa umudivorce nk'abandi ntaho bitandukaniye uretse kuba utarabanye n'umugore mu nzu ariko imbere y'amategeko ni bimwe ntabwo bavuga ngo yuwe ngo urabona ngo wengo byajya ni divorce nyine ubyumva ute muri wowe unatekereje ku bandi bahura n'ibibazo nk'ibyo ngibyo ku mpamvu runaka zitandukanye ndi mu bantu batabari kubya bari kugenda babyakira kuko ntacyo nahinduraho nta nubwo nabisiba sinanabisubiza inyuma rero kuba biriho ngo nyine nuko byakira gutyo umuntu ntabwo nzi nanjye kuvuga ngo muri njye nyine namaje kubyakira tu urabyakiriye hari ikindi nakora se niki byaremye muri wowe byakwituyeho ntabwo ari ibintu wavuga ngo hari ukuntu umuntu agira ikibazo kikaza kitamutunguye ahubwo kikaza hari uburyo serivo yari yiteguye hari ikintu gikora ikintu gishobora kuzaba ariko wowe ni nko gukubitwa n'inkuba oya njye nabonye imperuka nabonye ko umubabara abantu bazagira basigaye mu isi ari menya ari n'inyigisho nari ndimo ndiga kuko nabonye umuhangayiko n'umubabaro bazahura nabo kuko nyine Yesu araje pshu ubonye abandi bagenda wowe urasigaye noneho abandi bantu benshi twe dufitanye mariya dufite mariyaje w'uwo munsi linki yasohotse sabe live hari abari bategereje numva hari arawayiti y'abantu barenga ijana kuri cano yanjye bategereje ubukwe bavuze ati uyu munsi nta kindi dukora turareba ubukwe kuko bitewe n'ubuhamya bwanjye hari benshi bari bishimye bategereje ubwo bukwe hari abari hari umumazayoni izo hanze nka zayoni Edmonton muri Canada twagiye hari imikoranire twagiye tugirana ku bijyanye n'igicaniro tugira cy'isi
bica bati umwana wacu ubukwe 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 baranagushyigikiye nize sibo babikoze zaraka ari ibindi nakoraga kumva ngo ntabwo kujya gusenya yahe rumva nahuye n'imperuka nabonye ari imperuka mbona isi yikaraga ndacanganyukirwa mburi bimunyeberwa ibibaye ngira ngo ahari sinzi nabonaga ari nka filime byari konyinera ariko nyine uko iminsi igenda ishira umuntu agenda yibuka byakira biza ko nyine bitabayeho ariko umuntu akongera gusubizwamo imbaraga ko kwizera imbere aha ibingibi byose ari ubuhamya ndumuvuga butuma Imana iracyarema icyo kuvuga niki kibanye nicyo kuvuga ko buriya Pawulo yarenze kuvuga ubutumwa bwo butumwa ageraho yirata imibabaro ye rero nima ndumuvuga butumwa ntago nzavuga ubutumwa bw'histoire y'abandi oya sinzavuga ngo Pawulo yanyuze aha ndabana Bosco yanyuze aha byangendekeye ubwo byangendekeye ariko aha ndaha murabona uko ndiho nanjye aho imbere aha sinzi mpaza ariko uko ntekereza nibyo mbona imbere aha harakomeye bumva muri wowe uzongera gutekereza gushaka umugore of course ntabwo mfite ibyiringiro by'ubukristo ariko n'umuntu iyo umuntu yakomeye ikiye mu kintu atavuga ati rek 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 si nkeneye no kongera kubyumva sabe abo ni ba bantu afata abantu bose akabashyira mu gatebo kamwe cya kabiri igiti kindimo indimi iraryoha ntabwo iryoha hari ukuntu isharira mbese ntabwo ivura cyane si twirukanka tuyishakamo umuti ibidusharira byose ariko harimo umuti ku mukristo yebihu ibimumuriza nuko nibuka ko Imana ihari nkibuka ko nta kiba kiyitunguye nkanibuka ko kugira ngo nta musirikare wahabwa ipeta adavuye ku ikosi kandi nyuma y'ikosi buryo umusirikare ahora iteka yiteguye intambara ibyirato byiwe imvugo umunezero wiwe nuko yavuye ku rugamba agatabaruka amahoro impamvu turi gusingiza inkotanyi ni urugamba batsinze kandi iyo dukurikiranye amateka banyuzemo ntabwo yoroshye ariko uyu mwanya bari mu byishimo yuko batsinze bakabohora igihugu turanabashimira bagize neza Imana ibahe umugisha kumvira Imana dufite amahoro kubera inkotanyi ako banyuze mu mubabaro yugana n'umuraho kubwira buryo kibamaraga icyumweru nta kintu cyo kurya biziritse umushumi mu nda ako uyu mwanya bari mu ari abantu benshi twishimira kubyina intsinzi tutaruhiye ariko ntiryoha ubu munsi Imana yanyubakiye urugo nibwo nzumva ibyishimo by'urugo kandi nzi ko mfite kwizera ko izabikora kandi bitari kera nimo ndasetsa abantu ngo super manager ngo yarindiriye stade ko yuzura nzakora igitaramo ngo ubukwe buzabera muri stade y'abantu bose abona aho bari ubukwe super manager ngo yarindiriye stade ko uzamahoro kuyanga abona akorera ubukwe mwana afite ntiyabona aho bashyira rero nanjye menya ari Imana iri kundindiriza mfite kwizera ko naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka mu bantu rero ufatwa nk'umudivorce nk'iyo umuntu akubaje se Bosco byagenze gute urongera ukicara ukamutekerereza nka gutya ntago mbivuga si mbese mpunga n'umuntu bimbazaho kuko si inkuru yo guhora uvuga si inkuru yo kuvuga uburyo guhora uvuga nyine ni ukuvuga uko byumva n'uko byagenze nibyo ngibyo nibyo ko nta ntese ko buryo ugiye njya mbwira abantu ngo nujya gufata umwanya wo kwisobanura ku bantu uzabaha amakuru yandi batari bafite uko uzagerageza kugoragoza werekane kuri mwiza nababwire na bya bindi none ubabwire n'ibyo batari bazi icyiza rero kuko umuntu ntanyurwa ejo navuze akananoma ngo umwanzi wawe
niyo wabyinira mu mazi akubwira kutumura ivumbi uko wakwisobanura kose ku muntu utakumva arakumva uwo mwanya wayo pole ihangane ariyo akagera yatapate none ngo abanyarwanda turi mu ba mbere muri Afurika yose kugira communication ya gakondo tushobora kuvuga umuntu twicaranye hano gutyo kuko turi batatu gutyo tukavuga umuntu kandi tutavuze tutavuzane eh ateriko mwari muri aho tumeze neza ati kandi mwamuvuze atasabe tuzari kuribuka uribuka wa muntu wa hahande kandi ubwo nyine tumuziranye waho ndi cyagiye kuri cyagiye bigenda gutya tukamumanuka tukamusotora kandi hari rero niyo mpamvu ikintu duteye turemwe iyo ugiye kwijifitiya kwisobanura kenshi urangira utanze amakuru atari niyo mpamvu yari wumbaje wese ngo ukubyumva nuko ukubibona nuko ahubwo ni iki ushaka waje gukora mu filime rero yitwa umutima urava yego ko wagira ngo umutima uracyava rega burya sabe yutanga temanyaje usubira aho wavuye aho wagiye byabaga nko muri ibi bihe turimo byo kwibuka mu gihe cyo kwibuka ibisebe birongera intekerezo zisubira hamwe abanyarwanda bari rero umutima urava iteka ryose iyo usubiye inyuma uwo mwanya ntubura kuva ntubura kubabara ariko je simbizi wenda bibaho kumva umuntu ngo narakize burundu igikomere cyarakize burundu cyarakize burundu ngo na ntabwo mbizi ndavuga ngo njye sinkomeye ndakomezwa nkomezwa n'Imana ako ndi umuntu so rero gushingira ngo umutima urava nanjye iyo teme numvishe injemo sinzi ngo yaje ite sinzi ngo byagenze bite filime rero ndi gukina ni igaragaza kano kaboko ni filime iri true story igaragaza kaboko ariko ni ya gikristo no kugaragaza umuntu uhuye n'ibibazo n'inzazane nk'izi uko afatwa muri sosiyete saba abantu baraguta kuko hari umuntu wa muri kumwe afite icyo gukeneyeho iyo abona ko ntacyo kigukeneye haragenda arigendera ariko njye ntago njya mbabara harabagutaye ntago babura rega bisi igenda muri mu cyapa asigara abantu asigara abantu ariko imbere mu cyapa ufite umushoferi agira ibyiringiro ko hari undi uri butege rero iyo utararangiza urugendo kuba ntarava mu isi ngo mbese igihe uzava ngo ibyo bya Bosco birarangiye ni igihe uzabona avuga ngo rest in peace ibyanjye bizabirangiye ariko mu gihe ngihumeka sabe uragenda nkore na Jado kuko nawe ntabwo nzi ko nzahura nawe yego byanze bikunze ntihabura abagenda bitewe n'inyungu bwite cyangwa se tureka n'inyungu bitewe ko hari n'igihe cyabo cyari kirangiye muri wowe kubuzima bwawe igihe cy'abantu kijya kirangira yego umuntu wicara akavanga ngo uriya ntamufite napfa arimo ariroga ari kwiroga igihe uzavanga icyo utazaba ufite ntubeho ni igihe udafite Imana umunsi Imana yakuvanye mu biganza byayo bizabirangiye ariko mu gihe ugitaruwe n'Imana mu biganza byayo muri ni byamye ngo njye ndi umukristo naho isi yose yandeka rero ntago habura abagenda kuko nayo ntiyatawe n'abakure kandi ntago utabwa n'abakure sabe babandi wabonaga ko bakwegereye nibo bagenda mbere bakuru bafite ariko uzi ikintu Imana ibishaka gukora ibishaka kugira ikintu ikora ikabegeza ariko ntibashyire kure yawe kugira ngo igire ikikora igaragaza imirimo yayo kuri wowe ariko bareba kugira ngo ejo batazirata amaboko yabo ni ryo somo ririmo nimba hari uwagutaye tuza umva mubabarire winamurakarira si umwanzi nta n'icyo yagutwaye ni igihe cy'Imana kuri wowe kigeze cyo kugira ngo igaragare
igira ikikora ari nyigisho ya posto nkunda gitwaza ndaba ngunya ny playing akenshi ni ya kera muri za 2015 2022 ivuga ngo hari inshuti imana yateguye utazi mu gihe cyo mubabara yirefeye igihe Yesu yapfaga ari ku musaraba intumwa zose 12 zaciyeho abigishwa 70 na bangahe bacaho asigara ku musaraba n'ibisambo bibiri muri ibyo bisambo ibisambo nabyo biripira ariko ari kimwe nibura cyamubereye inshuti nziza yego nawe arapfa asiba buri w'umuhamba ibisambo byarahambwe sabe Yesu aburi w'umuhamba uzabaje kumuhamba ni Yosefu na Natanayeli baje kumuhamba kandi baraba ngo bibira bango bari inshuti ngo barabigishwa mu ibanga Yosefu ne watanze imva kiragiye umuntu watangaga imva ye wajya bafite imva yo mu rutare yabaga ari umuherwe aremera arayimuha imuhambamo Yosefu najya gushaka amavuta nako Natani ajya gushaka amavuta baraza bajya gushyingura Yesu intumwa zarire basangiye bagendanye bariranye zari zamucitse zari zakwepye umuntu uri mu kibazo zarani zamwihakanye rero bivuge ngo nubwo ubona wibwira ko watawe ntago watawe hari inshuti yo mu ibanga ya rero byanze bikunze hari abagenda umutima urava ni filimi watangiye gusohora ryari hashize icyumweru kimwe episode imwe igiye hanze yego ni hashize icyumweru kimwe episode ya mbere igiye hanze ikubiyemo ibice byinshi ni mbese urumva ni true story izarangira ngiye ubwo mbese finali izaba ku irindwi jokada simuhari nimpa mbere muzavuge ngo finali y'umutima urava iragiye ngiye irarangiye ubwo nyine kuko nateguraga ibiterane nateguye igiterane mu cyo gushima Imana nyikorana na mapasiteri wa Theogene Nzahuke kuko mbere yuko atabaruka twari dufitanye proje y'ibiterane twabonanye ku cyumweru tubipanga apfa kuwa gatanu kuwa gatanu yapfuye nijoro mu gitondo twavuganaga agiye kwazana abashitsi ku cyumweru dufitanye gahunda yo guhura kugira ngo dure tubinoze neza atabarutse rero nkikomezanya n'umudamu yego cyitwaga nje gushima concert cyo gushima Imana uburyo yandinze mu rugendo rwanjye rwose no mu buzima bwanjye bwose nicyo gitane kiri no kuri cano yanjye yitwa Umugisha Live bagiyeho baragisanga ari mu buhamya bwanjye bwose so rero nari ni kimwe cyabereye Muhanga yego so rero nari natwe twagiyeyo yego so nari mfite intego yo gukomeza kubikora kandi bizabibamurikiza kibabo nundi buri mwaka ariko ndavuga noneho ese nta kuntu nabikinamo filme bikagera no ku bantu batagera muri icyo giterane nubwo igiterane cyaba ariko byibuza na bwa buhamya bwanjye bukagira uwo bukomeza rero filime buriya kambisobanure si uko byose biba byarabaye oya ahubwo hari ibitekerezo ushyiramo kugira ngo bigaragaze icyabaye yego rero ninjye wiyandikira kuko ari true story si na true story gusa ngiye filime ndazandika nge n'umwanditsi w'amafilimi yego yego ni nge wiyandikira ndi n'umudirector rero ikubiyemo ibice icya mbere ni ngewe ubwanjye kuko iyo ndi kuvuga kambivuge gutya yenda muzadusure kuri scene turi gukena iyo ndi kubikina nkina amarangamutima yanjye mbese nkina amarangamutima ndimo y'ibyabaye nano marangamutima nkira ngende mba ndi gukira sabe hari urimo wivu hari gihura n'ibibazo ukabura ubwira ukabura ibitugurira buriya nimba hari igikomere kibaho kurusha ibindi byose ni ugukomereka ukabura ubitugu uririraho ibindi ibiganza biri kubyiringa nicyo kintu kibabaza umutima cyane
waho ngaho ba wivura aho rero nge mba ndi kwivura unavura abandi ariko cyane niho ndi bugere ngiye ifasha ngiye ubwange kugiti cyane iramfasha ko mu gihe ndi kubikora kugikina manimo ndasohora cyakabiri mba ndimo ndakiza abandi mbereka ko nubwo byakugendekera gutya imana nuyikomeraho ibana nawe ko arange negaragaza ivugana nange mu nzozi inkorera ibitangaza nashobewe nkabona abantu baraza cyagatatu ntagaragaza ko mu kigeragezo umuntu acika intege kandi tugaterana amabuye sabe hari igihe umuntu ahura n'ikigeragezo agacika intege tukajya kuvuga twirengagije ko natwe twambaye umubiri harimo inyigisho rigeraho nkacika intege nkaba nanajya no gusinda kugira ngo niyibagize nkura n'abajyanama banjye inama ndagushakira umugore ukuze utawe n'umugabo ibyo binakemuke wituze ajya ngo uranabizi nk'ibyo ngibyo bagwira abantu nibyo rwose nibyo birimo urumva ndafasha n'abayibwira ko bacitse intege kuva ko barambaraye ariko ni ibihe barimo ariko bakomeza ku mana bakongera bagahaguruka icya kane ndakora ivugabutumwa ryanjye kongera gutanga ihumure ko Kristo ari we womora umutima uva Imana ibasha kuwomora ukongera ugasanwa icya gatanu ni ugufasha abantu bafite ubumuga yego hari igihe umuntu agira ubumuga akumva ko ubuzima burangiye ariko burya ubumuga nemera ko burangiye wenda utagira ikindi kintu ukora ni ukugira ubumuga bwo mu mutwe hariya aho nta kindi wa mu gihe ubwonko butakibasha gutekereza yego ariko mu gihe amagongo kwacitse akaguru ukahitamo ko ubuzima burangiye ukajya mu muhanda ukajya kura mu biyobyabwenge ukajya gusabiriza ntago ari byo uko utekereza hari ikindi wakora kandi wegereye abantu bagufasha ahubwo abantu dutinya kuvuga yego ngo batancishamo ijisho ni hahandi none urajya gusaba ari gucishamo kurusha cyane neza be nta kazi ngira sibyo nta wundi muntu ngira nta papa uhari ngo aramfasha nta mama ngo aramfasha nta uhari ngo aramfasha nta kuboko ufite nta kaboko mfite nubwo ntabayeho mu buzima nakabayeho ariko ndiho yewe nta n'umuntu ndi kugenda sari umuntu nambuye mbona imana ibikoze cya gatanu ariko ni gufasha abafite ubumuga cya gatandatu na leta kuko leta idukangurira kwigira rero mbwira ba bantu bafite ubumuga n'ubundi ingaruka tworohereze leta kuko igihugu kiragendwa nimba umuzungu aje agasanga umuntu aryamye hariya muzungu yabaza kuriya kucyo aryamye hari afite ubumuga ari gusaba yareba ubumuga afite akabona si ubumuga bwatuma asaba ahubwo hari icyo yakora none se ubungubu koko mbonye nk'ibihumbi 300 sinacuruza none se uwo muntu yashatse ubuvugizi arabubura yigeze yegera ubuyobozi hari n'uyabona agahita ayangiza agasubira mu muhanda kubera imitekerereze rero ni ukubafasha mu mitekerereze kumva ko bashoboye kumva ko ari cyo bashoboye nabo bistinya Bosco wari muzima nta kibazo ufite mu buryo butunguranye ukuboko kwawe kuvaho byakweretse iki hari abantu twiratana umubiri ugasanga nkwiraseho unyiraseho umuntu runaka turamusuzuguye ariko any time masegonda runaka iki giti cyatubwira nge nawe noneho bikarangira iyo tuvuga ngo kuboko kwaracitse cyane byarangira ariko ntabwo tubitekereza iyo bitaragera ku muntu uri hafi yawe ngo ubone ko bishoboka cyangwa se bikubeho ntabwo tujya tubitekereza byakwigishije iki koroha no guca bugufi kuko mu kanya ntaguhaza kandi umwe utoroheye niwe munyamumara hari wawe w'ejo hazaza yego niryo somo nakuyemo okay reka tugane ku musozo w'ikiganiro ndaza kubaha link ya filime ye ku bantu bakeneye kureba umutima urava ku bantu bakeneye kumenya cyangwa se kuzajya bareba mu buryo bw'uruhererekane filime ye ni filime irimo inyigisho nk'umukristo byumvikane ko ni filime iri positive ntabwo irimo ibintu bibi ntabwo irimo amagambo mabi ntabwo irimo amagambo
utarebana n'umwana cyangwa se ngo mu mwayireba nk'umuryango kandi ni filime ifasha abantu abafite ubumuga n'abatabufite kuko umuntu utabufite nawe anytime birashoboka uri umukandida w'ibibi n'umukandida w'ibyiza bosco ntago yarazi yuko igihe kizagera akaba ariho afite ukuboko kumwe kuko yavutukanye ingingo zuzuye nta kibazo afite bivuze ngo mu isi tugomba kugenza gake nk'uko bivuze mu isomo yabikuyemo bosco reka ngushimire keretse niba ari icyo ushaka kubwira abantu mu byo utavuze ubundi nkwifurize amahoro n'imigisha icyanyuma hari umuntu nshara abantu ushaka gushimira bamfashije kugira ngo iyi filimi isohoke filimi irahenda kandi nyine kugira ngo ngenge kwigondera ntago byari binyoroheye yego rero nshimiye buri wese wagize uruhare kugira ngo ifilimi isohoke imaje gusohoka episode ebyiri zonyine ubwo izindi sinzi ngo izava bo baranyandikira bayakeneza duhindi ariko filime nyine ubwo nyuma ya episode ebyiri imana izaca inzira yego imana izaca inzira ugize neza kuba wenda uri buyibahe wandayibaha rwose bakayireba gusa ndiki nabahana nimero zanjye bashaka kumvugisha kambugisha ni 0788449416 0788449416 unasacinze umugisha live wansangaho rwose niho ndi n'ibiganiro bitandukanye murakoze turaza kuyandika ku kiganiro n'ubundi biragoye ko naganiriza umuntu wemeye gutanga nimero ngo sinyandike ku kiganiro kuko umugisha wawe ntabwo nzaho ahantu uzava umugisha wawe udukurikiye ntabwo nzahantu uzava harijye muhura umwe akabera undi umugisha hari igihe ubikiraro cyarijya bikiraro cyawe nicyo iyi platform igenda yishyira umugisha ni abantu imana ikorera mu bantu wakoze cyane bosco nyagasana kugirire neza yego nawe urakoze sabe amen amen